Wamubura tugahura. Mbese turahurira? Yarampamagaye ngo ninze, buranshaka, ngo ufite ikibazo. Wabaye iki? Bamwirukanye? Yakoze iki se? Kuko ubu ndagiye hirya, se mpamagare Muteta aramfashe. Niwe nshuti nari mfite i Kigali. Umuhamagare numva icyo amfasha. Alo. Alo. Muti, hari ikintu nashaka kukubwira. Ngo iki? Wamubura tugahura. None se byagenze bite? Bakwirukanye? Bakwirukaniye iki? Ntabwo nakikubwira kuri phone. Ntabwo ushaka kubimbwira? Gusa niba ikosa ryabaye ku buryo mabuja kwirukana, OK, ndaje duhure umbwire. Turahurira he se? Nsanga ahantu dukunda guhurira. Nimba ari muri ka kayira, ni naho narindi kuza. Ndaje duhure nyine, ndebe icyo nagufasha. Sawa, ariko komera, komera, ndaje duhure ndebe icyo ngufasha, nta kibazo. Sawa, ndagutegereje. Sawa. Sawa, ndaje, ubundi turabivugana amagezi. Ubu ndataye ko Muteta natamfasha, ndataye. Ubwo karagira atyo. Sandra, bite? Bite? Amakuru se? Siko mbona uhangayitse, habaye iki? Yarampamagaye ngo ninze, buranshaka, ngo ufite ikibazo. Wabaye iki? Ufite ikibazo gikomeye. Ese habaye iki? Mbona ufite ikibazo gikomeye. Mbwira ndebe icyo nagufasha. Byagenze bite? Ahantu nakoraga banyirukanye, sinzi aho ndi burayi. Bakwirukanye? Wakoze iki? Hey, wakoze iki? Ibibazo byinshi. Ese njyewe urambwiye ngo ninze numve ikibazo cyawe, wakoze iki? Hmm? Narakoze, ntabwo ari iby'ingenzi. Nshaka kumenya ikibazo ufite. Ikibazo cyawe ni bwoko ki? Akazi banyirukanye. Bakwirukaniye iki? Mbwira. Babarira pe. Ese wenda ndagufasha gute nazi ikintu wakoze ngo umenye aho umera ngufasha? Nibyo nshaka, naho kurara nimfite aho ndi burare. Ndakubwira aho urara, rwabwiye ikintu bakwirukaniye. Gusa kare wanzanye i Kigali, ubu ndamenya nawe. Ubwo nyine wazanye bwa bucakura bw'abakozi. Mbwira, wakoze iki? Cyangwa wasanga ari ikosa mukobwa we. Wakoze iki? Babarira. Kinari. Rero ndagufasha, ndaguhereza aho urara, ariko mbwira wakoze iki? Ukoze iki? Wibye? Wibye? Yego. Wibye iki? Ni amafaranga yari nasanze ku meza. Angahe? 1000. 1000? Ikarita ntabwo ariyo bakwikorera, usanzwe ubikora. Ego, ego. Nakubwiye ko wanyirukanye ko nibyo 1000, sinzi ibindi urimo urambaza. Ese ubu uri kurira gutyo n'1000 cyonyine bakwirukanye, cyangwa wari usanzwe ubikora? Reba hano wirira, reba hano. Yarakuzanye mu kazi ko mu rugo kugira ngo ntukajye wiba. Wajye kwiba gute? Twarabivuganye, twarabivuganye. Muri ibyo ibintu twavuganye, ibyo nabishyizemo? Wapi. Njye nakurangiye akazi, ndakubwira ati genda ukore neza. Njye twavuganye ko uzajya wiba? Uzi ko uba unsebeje? Uzi wowe wanzanye i Kigali. Nakuzanye i Kigali ngo ukore, ntabwo nakuzanye i Kigali ngo wibe. Nta soni ko n'ubutaha wakiba bosi w'abandi? Twese nshakira ahantu ndi burayi ejo. Nta kibazo, ndagufasha, ndaguhereza aho urara, nanongere nkurangire akandi kazi, sibyo? Kuko hari umubosi nzi nyine, ni umunyebizinesi, ndagushakira akazi. Wowe bifate ko ari umunyebizinesi, uragira ngo se nawe ujye kumwiba nkuko wibye abandi? Ariko nimba ari 1000 cyonyine urumva ari menshi. Ariko wasanga wasanzwe uyiba, ubwo niyo yonyine utari ukurikijeho bosi. Wapi. Abakozi bo mu rugo ndabazi, ndabazi, ndabazi. Muriba, murakorakora utuntu twose, sinzi impamvu utabibye nibe. Okay, nta kibazo, ndagufasha, sibyo? Ko wikomeza kuceceka nyine umwana w'iwacu yarangiye akaziceceka, nta kibazo, ndagufasha, sibyo? Ihangane nyine, uze tugende mwerekana umuryango kumwe bizinesi nzi, ndabizi akazi uzagakora neza. Batugende. Imyenda yose wayizanye? Nayizanye. Yose? Yose. N'amakariso? Tugende. Ubwo tugende. Zamuka hasi. Tugende. Ariko gato mu mboga mu bose. Ndaseka mama. Oui. Alo. Mva se mani. Meze bite? Mfite umuzigo wa danger, umva ni umukobwa urimo neza, ufite amafaranga senze. Bebe. Bebe se. Muzane se aka kanya ngende atamukuzana, umva arimo neza kabisa, ni agakobwa k'inzobe, ni akagoryi karindagiye. Umva ni akanyacyaro, nijya gakwiba iwabo karindagiye, ni agacucu, niko azi Kigali na gato. Yakoze iki se? Mbwira nimba ufite amafaranga ngende ahita nza nkazana aka kanya. Ariko si ufite ikibazo cy'amafaranga wamburanye iki? Mbwira nyine nimba udafite amafaranga ahagije ntago nyishe. Bumureshyareshya umuhuzahuza. Oya ndaje ndaje. Okay, nareba ndaje nkazane, ni agacucu kayobewe Kigali ntabwo kayizi. Sawa. Apunani nandi muri ako gahanda kamanuka ari kumwe. Aka kanya n'amafaranga ndaza nyaza. Sawa, nareba ndaje muzane. Sawa. Tugende twicarana nyine tutegereze garaje. Sibyo? Byari kuba dutebereye. Mbasebo wihanganye, mu kanya araje, sibyo? Gusa kumva umuntu. Mbase mu kanya araje, man, ni umunyabizinesi, urumva afite akazi kenshi, man, araje. Ese nk'amasanga? Mu kanya haracamo iminota 5 arabaje. Akwiye ko ari umunyabizinesi, aba agomba kugira bizinesi ze zigatera imbere. Afite n'amafaranga, izo amafaranga afite, izo amafaranga afite. Amafaranga. Araje murebe, dore nguwo araje, sibyo nakubwira, araje. Bimeze biti? Meze neza. Iminsi myinshi yose. Nyine ni uwo musisita nakubwira ushaka akazi. Sister, bite? Witwa nde se? Sandrine. Sandrine, nyakuntu ni umwana mwiza. Ese Sandrine, byakugendekeye bite? Ntabwo mbizi, nanjye nabonye banyirukanye. Ahakwirukanya gutyo gusa? Umva, si ibyo yakoze si ngombwa, mwihorere, ibyo ntabwo bikureba, sibyo? Menya kuri gahunda umuzanyemo, ugiye kumuha akazi. Ibyo yakoze ntabwo ari ngombwa, ntabwo byihutirwa. Agomba kumenya icyo yakoze. Ese icyo yakoze njya agikoze iwanjye? Ni umukozi, bamwirukanye byarangiye, sibyo? Ufite imyitwarire myiza se? Ukuntu mbona, ndabona ari n'akana kitonda, sinzi impamvu baba bakwirukanye. Cyane, umwana aritonda. Umwana ni uw'iwacu, kumva, umwana ni uw'iwacu, ninjya amukuye iwacu, navuga ati ngwino nyine ngushakire akazi, ninjya akamurangira. Umwana aritonda, ahubwo reka mubwire, wowe nk'umukoresha we ntukamutoteze, ujye umubwira neza, umutwaye gake. Ese yitonda nkawe? Umva, umwana aritonda, umva. Yego, kuva Inama twamenyana nabonye uri witonda. Uyu Yitonda mwana nkawe? ndakubwiye ngo arandusha, genda isasu buriya no kutabizi, ariko umwana Ayasi. aritonda. Esasi. Umva, umwana aritonda kuko Gusa wenda nagiye kure, nanjye nabibonye ko yitonda. Ahubwo se umva ngo urabonaho gatoya nyine, ndabona amasaha arimo aransiga. Sigaranye ka kubwambwiraga. Umva, ni kariya ni akagoryi, ni akanyacyaro, ni kaziva do bwaraturubutse, ni wakazanye, ni agacucu. Iwabo se bameze bate? Umva, iwabo nyine ntabwo uri mu buzima bwiza, nicyo cyagaturumbura iwabo, niyo Abakobwa mpamvu. nk'aba rero buriya kubafatisha biba byoroshye. Ugafatirane n'ibibazo gafite, kuko karahita kakwizanira wese. Urabanza umuhereza ayanjye, subiza abakobwa njya kumuzanira se. Ni uko utazi ko aherutse kuzana ubushize. Ega njye reka nkubwire, wagira ngo ufite kampani yabo. Umva se, wowe icyo ngukundira ni uko ukora ibintu bizungu, mama. Ariko ayanjye uyashyira cash. Sha, ishyuza. Apana no kuri telefone, cash, reka reka. Ahubwo wakangayemo amafaranga Ok, kuri nta telefone. kibazo, ni telefone, nta kibazo. Bityo rero hari igihe nawe ujya unjabukana Akaye. ukampinduka. Abantu b'i Kigali se simbazi nk'uko ngurishije uriya mukobwa? Sabizi se ko ndi inshuti? Mpereza. Noneho ntabwo nyizeye. Na umwizera iki? Icyo dupfana ni kumuzanira abakobwa. Sha. Ntabirenze. Ni uko mufite wenda umufitiye akamaro kanini, ariko ubundi Ye, gira vuba, gira vuba, zanashyiremo nimero, gira vuba. Ase wajya utunga kode? Oya, gira vuba, ushyira nawe gukata 1000. Afite umusatsi mwiza, merera yo gukata 1000. Ntariya mukobwa ni mwiza, ndayakora, ariko wasenze Imana ubu iki? Ibyo nta, umva, ibyo ni bimwe. Ariko ubundi wereka mubwire ikintu ngukundira. Ariko nyine wifata. Oh, yes. Ah, Arasha. Ashi. Ase uzajya uzanira abantu we unyiye? Nta kibazo, nzajya kukuzana. Nushaka uzanume mama, nzamuzana. Ni woroshye nawe Kigali. Kigali ntabwo. Shyiramo nimero. Kigali ntabwo. Wowe cyakora ikintu ushaka ni uko tujya dukora ibintu neza, ntihazagire n'uzarabukwa. Yashayashyira ibyo ubwira ni ibiki? Ibyo ni ibiki? 50. 50, 100, 100 ni Kigali. Urashaka kurya nta n'isoni. Ibizoro. Byarangiye se? Mutesi. Tugeze. Mutesi, muteteri hafi. Tugere n'ikintu kimwe. Kazi ko tugiye Ako ni kumuha akazi. akagoryi, ni akagoryi. Byaje mani, dore ka SMS wakabye. Ubutaha none uzajya ubikora neza mbe, uzajya undangira ahantu uri mwisangire. Ubutaha ni 150, nibwo uzajya umusanga ahari. 150 ku mukobwa 200. Uza nuzaza. 200 kumusanga ahari. Kereka nabyo aba ari inzobe. Njye noneho ndamukuzaniye. Uzajya uzana n'ibikara Nta nkwedesha. kibazo. Nzajya nkukata bitewe n'umukobwa. Ibyo ntabwo bindeba. Erega amafaranga aravuna. Uzi kumushuka. Uzi kubona amafaranga wowe? Nta kibazo. kibazo. Umva, si wowe, icya mbere ni uko dukorana deal bikagenda neza mu bwumvikane. Umwana w'abandi n'umuyobozi. Byoresha sinakwishyuye. Sando, akazi yakakwemereye. None se niba nta kibazo, wampaye akanya nkasiganganira na Sando? Umva, nta kibazo. So wakoze nawe, ndashakaga umukozi mukuru. Nta kibazo. Sando, wowe wumve ko akazi wakabonye kuba twahuye ubwanjye, akazi wakabonye. Ejo uzaza umpemba angahe? Ufite ikibazo cy'amafaranga, amafaranga ariyo ufite ikibazo, ahubwo si wowe ukorera angahe? Mbwira yo wamenya umunsi nzira akazi. Njye nzajya nguhemba 50,000 ku kwezi. Aho nakoraga bahemba 10,000. Sando, wagerageje si kongerejwe kuri kuvuga gake? Nakubwiye ngo aho nakoraga bahemba 10,000 byonyine. Ajya, ariko se umuntu uguhemba 10, umukobwa mwiza nawe ugira hino, se ko utigira hino, ufite ikihe kibazo? Ndekure umukobwa agira hino, ariko wese ubu ndakurekura ujye. Ese ko waje kuma akazi, waje ngo nkureho? Si ubwo ntabwo bihinduye, wigira hino, si ibintu umwanya urimo hano hagati? Sigira igera hino ariko. Si wandetse? Se ufite ikihe kibazo? Nuse urambaza iki ko tugenda unyereka ibyo nkora? Si ibyo ngukuru, urimo uritarutsa, witarutsa, witarutsa, igira hino niba ushaka akazi. Uwo muntu arishyura yiwe, uyu muntu yagukoraho akitarutsa, ese uzabona amafaranga aba yavuye? Nuse wanyishyuye ngo nkurakore? Wakorakore hashoza amafaranga uwo muntu aba yatanze, undishyura umwuka mbwira umuntu aba yishyura. Amafaranga se? Ngo yayise asuka, wigira iki? Ndekura nigenda nimba ari ibyo utangiye. Aguze amafaranga najya nguha wowe, uramutse uretse kwigira bino. Amafaranga se? Se wajya ujije ko uri akanyacyaro? Eke, ntabwo nsoma, soma ushaka. Ndeka. Urukapu nakubwiye gushyira hano hirya oh, aho urigeze. Utangiye ibiki? Waretse gutabara, umva se, umva. Ndeka nigendere. Ndaguha amafaranga nyine. Uri muravuze. Amafaranga se? Induru. Yakikwandanye ngo ngukorere akazi? Ese uravuze induru y'iki? Aka gakobwa kandi kigaho nzayihindagiramo. Ese urabona se, ngwino. Ndekura nigendere. Faya agakobwa, amafaranga yanjye se nahaye Mutesi we aragenderaho? Byashoboka arayansubiza.